Rero ndagusuhuje kandi nanaguhaye ikaze, nkomeza kukwifuriza byiza cyane kuri Talk Sport Ubuzima, akaba ari tubica kugezaho amakuru agezweho cyane. Ni match ya AS Kigali ndetse na Gasogi United, match y'igikombe cy'amahoro ya kimwe cya kane, ndetse tukubwira na résultats zabaye ejo, tukubwira n'ibivugwa muri Champions League, mu gihe ejo Kiyovu Sport ku munsi w'ejo yakinnye rero na Rutsiro, Kiyovu Sport itsinda ibitego 4 ku wa 16. Muzamiru Mutiyabara byari bagejeje gusa atsinda igitego cya mbere mu gice cya igitego 1-0 cya Kiyovu cya, mu gihe ku manota 66 Abedi Bigirimana, Ishimwe Sare ku manota 90. Rero akaba uko Kiyovu Sport arangije match yayo. Kwa Kigali iza gukina na Gasogi United, ni match ibanza AS Kigali yaratsinze, ariko itsinda nayo byanze. Kenesa aravuga ati imisifure ntabwo yagenze neza. AS Kigali abanza mu izamu Ntwari Fiacre yambaye nimero 1, mu gihe Rukundo Denis yambaye nimero 2, Rurangwa Mose yambaye nimero 4, Ishimwe Christian yambaye nimero 6, Bakari Lawal yambaye nimero 20, Kalisa Rashid yambaye nimero 19, Kwitondare yambaye nimero 20, Ndekwe Felix yambaye 17, Mugeni Kakule Fabrice yambaye nimero 18, Niyibizi Ramadhan yambaye nimero 10, Marco Sarpongo yambaye nimero 12. Mu gihe abasimbura ni Bate Seifu, Chabrara Bishira, Bosco Rugirayabo aho yikuye, mu gihe umutoza ari Kasa Mbongo Andre. Kabisa tutegereze turebe uko ino match iza kugenda. Mu gihe match ya Champions League, Liverpool aza gukina na Villarreal, ariko ku ruhande rwa Liverpool Divock Origi ntago ahari, mu gihe Roberto Firmino ntahari. Ku ruhande rwa Villarreal Gerard Moreno ntawuhari, Alberto Moreno nawe ntawuhari, Yeremi Pino ntawuhari, ndetse na Francisco Coquelin nawe ntago ahari. Mu mikino Liverpool iheruka guhura na Villarreal muri 2008, Villarreal zanganyije 0-0 mu mikino ya gishuti. 2016 hari muri Europa League final stage, Villarreal itsinda 1 Liverpool. Hari 2016, mu gihe Liverpool yatsinze 3-0 Villarreal, mu gihe Villarreal iheruka gutsinda nyine ejo bundi 2-0, Liverpool yatsinze 2-0 Villarreal. Ndakunda cyane, ciao, hasta la vista, naho utaha mu kanya gato cyane.